reba nshobora kubwira ibyaha bigera muri bitanu by'umurengwa abanyarwanda bakora ubwibone kwishyira hejuru kunegurana guca imanza ubusambanyi ubusinzi n'ubutinganyi ibyo byose ni ibyaha bitaba mu bihugu birimo intambara ntago isaso ryaba rikuriho ngo ujye no gusambana ngo umubiri wawe udemare ntago waba waburaye ngo ujye gusinda mu kabari ntabwo bikunda ubutumwa imana yamayeho ubutumwa mfite ntuburebe abanyarwanda ariko bukareba n'abarundi cyane abarundi ndabasaba gusenga umurundi ahari aririra igihugu cy'uburundi igihugu cy'uburundi kiri mu mpande ku buryo nibadasenga neza kabiri bihani bya gatatu bagira ishyaka ryo gukunda igihugu cyabo uburundi buraza kugwa mu mutego wo kuba inyuma yaho bwavuye naho imana yari ibugejeje reka mvuge ngo bushobora kujya mu ntambara irutiyo bwabanje gucamo si mu burundi sindarenga igihugu cy'u rwanda pe nta n'uwambwiye amateka y’u Burundi ariko bagiye bahura n'ibizazane ingorane zihari ntabwo bari kwemerana ubwamate ubu ngubu ntabwo tugushaka ni ukuri kwimana rubena n'indi bimvuga mbeshyi iri mu ijoro izabimbaze kabiri nta muntu n'umwe navuga wanganirije ku mateka burundu ariko nibadasenga barajya Imana yambwiye ko bashobora kujya mu mage arenze ayo bari gucamo abantu bo mu Burundi ndabwira abari mu nteko ijejwe amategeko abarongoye igihugu cy’u cy'uburundu nibasenge ndi kuri parte y’u Burundi. cyangwa mu cyiciro cy'uburundi ntibadasenga ngo biyunge basabane imbabazi akavuyo kari mu burundi n'akari muri politiki y'uburundi umuriro uraza kwaka kurenza ibyo mwumvise mu bindi bihugu ngane ku banyarwanda abanyarwanda umurenga uri mu rwanda uri mu kwimura imana baraza gukora ibyaha bitatu buri buze gukururira umujinyimana bituma imana imanuka kandi nimanukira kuri umukwabo mu banyarwanda kandi tuzasenga imana ndabizi ko ngiye kuvuga ibintu abantu kubera ko twaciye mu bihe bibi dufite n'abantu basigaye basesengura ubuhanuzi bari buze kuvuga ngo adire agiye guhanura imwambaro yesi reka nizere ko mumeze neza nizere kandi ko mukomeye cyane mushima imana natwe nuko turakomeye turashima nyagasane we utameze neza niyo mpamvu ubuze ariko nanone usenge nyagasane kugira ngo gahunda zigende neza kuri sikirini zacu tugiye kuganira na adiliye haba ari urema niwe tugiye kuganira kandi ni njye ashaka kuvuga nakibazobari kureba uretse <truits> akaba ni jyoukuvuganoneoreka nitonde <truits> dutangire yego tugiye kuganira na habarurema adiriye ni umuvugabutumwa bwiza bwa yesu kristo reka tumuha <truits> <truits> ikaze <truits> atangira dusuhuza suhuza bakurikire zinocano murikuturebaho murakoze cyane nishimiye kubana na baraka TV imana ibahe umugisha n'umusaruzi TV nibuhe rizima imana ibahe umugisha ndumva arizo zindi imbere kandi byose bivuze ibintu byiza baraka ni umugisha umusaruzi ni ijambo ry'imana nibuye rizima ni kirisito bisobanura kirisito umeze neza rube mba umeze neza ndashima uba wasekeje ngaseka ngatembagara ntoko narangiza nk’icecekera nyine ndashima imana nuko navuze amafaranga ibanga ni ukuri mwani yaguye aya usaba imani yaguye kandi imani itanga amafaranga rega nuko abantu twababwirije nabi ushatse kuba ko agakiza itangagakiza kumva amafaranga turayakorera ahubwo ibyo ndi gukora ntabwo biri kugenda neza ndetse ubungubu ayo wariye yose warayakoreye none nta muntu uragwa n'ibihumbi icumi by'ubuntu nta n'umwe n'igihumbi nawe warakiguha igihumbi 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 cy'amaa gutya wowe ntose ntihanguriye fanta buri gihumbi ntikirimo ntabwo ngibizi none kandi umubyiko itanga akazi mbo akazi imana iragatanga ishyiraho n'uburyo bwo kuba umuntu azabaho burya iyo yaguha akazi iba yaguhaye ikigutunga ariko n'imana ubundi gitunga ikabeshaho iri mani guha amafaranga mu nzira zayo wemera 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 kimanicisha mu mugihe ubwo mfite izo nemera gukora bibiriya ntikivuge bwa kaba kinanutse bazatunga n'imirimo y'amaboko yawe ibiri kongereka avuga ko nzahira imirimo y'amaboko yumva ko ibiri igenda iganisha ku maboko ku maboko ku maboko ariko kuki ibiri ivuga amaboko ntivuga amaguru bane amaboko niyo akora niko tumenyereye cyangwa amaguru uko agenda arakora umumotari uzakoresheje umumotari akoresha amaboko uwo ni umumotari ukoresha iyo watsa moto igintu ushobora gukoresha rimwe umunsi wose umumotari umara umunsi wose umunyonzi akoresheje amaboko ni iki namaguru ni nyonga ni amaboko amaguru niyo anyonga amaguru yese niyo akora pedari amaguru yese ni ikiziga cya nyonga niyo akora pedari umukinnyi se wa karate akoresheje umukinnyi wa karate n'umukinnyi wa futuborahu yee vuwara aha aha ntibumbabona dore ibintu by'imana birimo byiyumvashije ibintu by'imana birimo by'irureka turi kubitinda ahubwo nashaka mvuga njyewe rivuga ngo nzahira imirimo y'amaboko ntibivuge n'amaguru ariko nkahita mbisanga muri bibiliya bibiri ivuga ngo muzakandagiza ikirenge hose hazaba habaye ahandi bivuze ngo no mu birenge imana ifite umugisha

kiriya gice imana yagishyizeho nk'igice kihimbaza imana igice cyo hepfo se gihimbaza imana yego gutubwo iyo abubatse ngo bari mu gikorwa cy'amabanga bashakanye biriya bindi imana ibona nko guhimbaza imana naho niyo mpamvu iyo bikoresheje icyo bitagenewe imana ibibona nabi nk'umwanda ibibona iravuga ngo umugore cyangwa umugabo waryamanye n'umugabo cyangwa n'umugore utari we aba yanduje uburiri bw'abashakanye yego bibiri yaririgenda ibivuga ariko iyo muri mu gikorwa cy'amabanga bashakanye ubikora wubatse urugo imana ibibona nk'umurimo wo guhimbaza imana nka nayo mpamvu niba utabikoze nabyo ufite urugo nabyo na icyaha n'icyaha icyaha byose bigomba gukorwa muri gahunda Ni icyaha gusa bijya bikorwa mu gihe cyabyo vuba niyo mpamvu rero warumbwiye ati ataza kugira umuntu ufata kiriya gice cyo hasi akavuga ngo nacyo kiramya imana atari cyo cyagenewe rumeze neza reka dusenge ntwarumbwiye reka ni wowe ubu bitangiye ubutangiye usetsa nanjye ngaseka nyine kwifata bikanga ariko reka tubikore ndumva guseka bimaze kugabanuka urakoze mwami Yesu uduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuvuge ibyawe ibiganiro tugiye gukora cyangwa ijambo tugiye gukora rimembure muri njye mpembuke rihembura ruberi rihembura umuntu wese udukurikiranye kubera ko mbere yuko abantu bafashwa twebwe ubwacu tugomba kubanza kuba dufashwa mbere yuko abantu banezeza imana bagahimbarwa tugomba kuba twebwe duhimbaza imana mu buryo bwuzuye udushyigikire umwuka wera aganze muri twebwe amen yego imana ishimwe cyane kandi imana itwambike imbaraga n'abadukurikiye bambika imbaraga kugira ngo baze kubasha kunyurwa n'iki kiganiro tugiye kuganira genadiriye menya kiryoshye cyane yego ariko dana nta bintu biryohera abantu bose harimo abakunda isukari n'abatayikunda ntabwo biryohera abantu bose kuko tuba tubivuze tuba tuvuze abo turi ku bana b'imana ku bana b'imana buriya ntikibereye aha ngaha nicyo baraka imana ye aha ngaha buriya baraka imana ayirwaye kugira ngo ujye uhesha abantu umugisha umusaruzi uza kugira ngo abantu bamenye ko ari ibisarurwa ibuye na ryo kugira ngo uryongere ryubake rero navuze mu magambo makeya imana ibiduha kugira ngo biramye imana biyihimbaze niyo mpamvu rero abanyamumaro n'abanyamugisha bigomba kuba ari ibintu bibafasha mu kandi kanya wahereza ndi ndikuganira n'umuntu ndi kumubwirana ariko abagore mwabaye umuti kuki ari mwebwe wagira ngo mwabaye hirya ni inkubira kabe sinzi kuntu bavuga ngo udute twikubirira nkego n'abahanozi ugasanga umugore n’abahanuzi sinzi umuntu wabomatanyije umugore ku buhanuzi nta bucikwa kandi ugasanga niho bafatirwa ugasanga hari umugabo umuhanurira amukora ngo mu gitsina naryo iyo myumva amakuru ugasanga hari umugabo umuhanurira ngo amukora mu mabere hari umugabo umuhanurira amusura amajipo kubera icyo abagore babukunda gufatwa n’uyu n'imyuka ukumva ubahanuzi cyane biterwa n'iki mbaho ukore buze kubivuga rero nge se ko mbyumva turaza ngo ntabwo turi buze kumvikana nawe kuko nge nagendera kuri purufu eshatu icya mbere nagendera kuko na nye nyamanura ubwo ni umugabo icya kabiri nkagendera ko ngewe mu cyumba nzira cy’amasengesho abagabo ni bo benshi kurenza abagore ikindi cya gatatu nkagendera yuko abadamu mvuge mu gihugu cy'u rwanda ndimo igitsina gore ni bo benshi kurenza igitsina gabo rero akenshi mubabona mu bikorwa byinshi byo gusenga mukagira ngo ni uko bakunda ubuhanuzi n'abagabo turabukunda haribuye ngende abukunda niba ndeba bwubaka cyane abantu baka ku buhanozi kuburyo kubaka ku bantuza ibyo ikosa ugomba kubaka ku ijambo ry'imana erega n’ubuhanuzi ubuhanozi ni ijambo ry'imana ahubwo sinzi uburyo byenda mubwe mubifata ni ijambo ry'imana ariko mu bundi buryo noneho imana ivugana n'umuntu live ikivuganira n'umuntu nawe ku giti cye bakiganirira imana ikamubwira uko umwe imushakaho icyo imushakaho ahubwo akenshi kubera ko mu rwanda dufite igitsina gore cyinshi yego samutime mugira ngo nibo benshi bariho mukagira ngo nibo bakunda ubuhanuzi ariko si ko kuri n'abagabo turabukunda genzi abagabo babukunda nanjye ndabukunda na burabukunde ubuhanozi guta rube reka nk'ubwizukure impamvu naza kumvikana nawe hariho abantu bakunda kuvuga nabi bakavuga ngo ubuhanuzi ngo ntabwo bukibaho njye nabura kumva ubuhanuzi gute imana yarambwiye ngo uzajya i kigali mwaza i kigali nta mwamba masanze nta data masanze nta muvandimwe imwe masanze Imana nyizanire y'ubwayo arube Imana ikangeza nkaba narakubonye banarakubonye buriya namenyanye nawe kuko ndi i kigali iyo nza kuba ndi iwacu ntago twari kumenyana hari undi mwari kumenyana hari n'itwa wavuwa ariko ku Imana yashimiye ko tumenya na urabizi se karemano yabishimiye ni iyo ta tuvuge ko ari eshatu kandi yabishimiye ari gahini y'ibyo atatanashima ni agali uzi impamvu ni avuga karemano icyaduhuje bwa mbere twahujwe n'ijambo ry'imana nicyo gikomeje kudukomeza ahubwo bimaze kuduhuza ntago ariryo kiduhuriye kuko utakiri no utakiri gukora ibiganiro utakiri gukora itangazamakuru twara namunyu muri garutsemo umurigarutsemo rero abana rero urumva ko ntabwo duhujwe n’ubuhanuzi aho ngaho ngiye kubeshya ntabwo ubuhanozi ari bwo buduje duhujwe n'ijambo ry'imana ariko ubuhanuzi ngenda bwemera bwankuye iwacu impande irambwira ngo nzakorera andi imfubyi impande irandira impande irambwira ngo nzakubakira urugo Imana irabikora ariyo ibimbwiye na birira bivuga ariko noneho abahanuzi mujya muvuga ngo abahanuzi barambwiye hari abantu baba ngo abahanuzi barambwiye ngo noneho ngiye barambwiye ngo birangije biraba ahubwo kenshi kubera ko tumaze kubona ibishyingwi byinshi byiganje muri uyu murimo mugira ngo nta bazima bahari ariko ntag ari abadamu gusagutyo nta ariko nyambyemera nze abagabo bakomeye bafite utuzi dukomeye bemera ko imana ivugauko no ni ikibazo kuko ijambo ry'imana ryemera ubuhanuzigukomera mvuga kugira kugira kazi gakomeye mvuga abantu bakomeye mu buryo bw'umubiribafite imbaraga bae uyu mwuka we none isi ugira ngo navuze ku mafaranga gusa igihe cyo aricyo ni igitinyiro gukomera hano mu isi hari igihe tubigirwa n'abantu si byo ariko nabo twemera ko babaho twemera ko babaho kandi turabubaha barahari kandi turabubaha barahari njye hari abasirikare benshi nzi buzura umwuka wera urakoze hari abameya nzi buzura umwuka wera n'abakene nzi benshi yego mu urakoze rero ntago ari abantu umuntu wese wabaye gukaragwa ntazagire ukubeshya akumva imana ivuga ikavuga igasohoza ntago ahantu waririye wahava ntazagire ukubeshya burya ubushishi bukunda amavuta kuko bukunda impumuro icyo nanone bivugiye ni umubare mutoya cyane w'abagabo ushobora kumva bubatse ku kintu cyo kuvuga ko ariko da ntazakubikoramo ikosa uzarebe ko n'abagabo bavuga ngo begera imana ari benshi ni bake ya Satani yatunyeza abagabo na nimba mpamvu uzasanga abantu abagore benshi muri icyo kigo n'abahanura benshi ni abadamu uparira paul n'abagabo nuko aribo benshi no mu rwanda dufite n'abagabo abaye aribo benshi twabona abagabo aribo benshi imana ikoresha abahari imana ikoresha abahari cyangwa se abayumvira yego abahari abayumvira abona burasa abadamu barayumvira gusara tunarebye muri be dushaka gusanga abagabo n'abumbi imana kurenza abadamu muri ibi biriya nyari icyo gihe muri icyo gihe muri iki gihe si ni abagore nk'ayo tujye mu rwanda ibigabo bikaba by'uko byabaye urubara reka tugende reka ngo wenge fagiti tujye mu madini abantu bafite amadini menshi mu rwanda ni abakiriya ari abagore n'abagabo abantu tuzi bakomeye za nay'abagore akora neza nay'akora neza nay'abagabonibyo da nibyo n'amadini niyo abagabo kenshi uba usanga n'abagabo bayizera ariko yabadamu uba usanga agomba ngo nibyo ngari ko ngari ko ariko nibura gukiritika akavuga ati ariko ntabwo ijya ibura pe reka turi kubitindaho reka twiyongere mu ijambo ry'imana ariko ndabwo tsindi ntabwo twaburanaga bunguranaga ibitekerezo ariko ndumva abantu nyine bubavuze ko bahanoze ubuhanuzi ni bwiza ubu ni bwiza ngo kuzahura n’umuhanuzi cyangwa Imana mwana iza kuwunumiwe ari igihe cyo kugendererwa ashatse kuvugana nawe izambwira ibintu mbikubwira kuzumba ari ari byiza kubwira ariko ariko kuzukunda imana yambwiringa izangaburira hari abantu bajya bavuga ngo kukingo mukunda ku biryo muri afurika inzara yaratwishe amasezerano duhabwa no ukuvuga ngo imana izaduha ibiryo abo mu burayi iby'impande babwira nkurinze ibirwara kanseri bibyimba kubera ko miriye yaho n'ibiryo byaho biri o cyane ko barwara umuntu wo mu cyaro tumuhanurira cyane inkoko urukwavu ingurube no kujya mu mujyi uri i kigali imana guseka ubu uri i kigali mwibanda ku kigo uri i kigali imana iyivuga ngo uhaye poromosiyo ngo uhaye viza ngo uhaye kujya muri amerika ngo uhaye kujya muri akanada ngo ntabwo uyu bucuruzi i kigali aba ariyo cyane iyo adakorera leta abacuruza yego iyo adakorera leta aracuruza ese ko nakorera leta sinacuruza uracuruza iki none se ntuneze sumurwa niyo twavuze imana igahira ikiganiro nk'iki kiganiro imana igihiriye byagira abantu benshi akamaro nawe bikakungura nawe rero ni ubucuruzi mu bundi buryo ahubwo ngo sike nashatse kubakaho ni iki ngiki yego sibyo nashatse kuvuga nti abo bantu zidufite n'abo bagore umugore gukizwa ahubwo ugenda ntabwo ndabigeraho ujya mu cyumba cy'amasenyeshondomba ndi gushyuha cyane reka niyo mpamvu bakamubwira bati impamvu rero ndikubwira nzi kesi zirenze imwe ebyiri eshatu enye yego umugore ajya mu cyumba bakamubwira bati uzi ko umugabo wawe none haryamanye n'umugore umugore agasohoka yirukanka na telefone ari guhamagara umugabo ngo yumve ahantu arihari ukumva hari babiri byabaye turi kumwe duhagararanye umugore agahita akavatisha nzasubira mu cyumba cya zansenyera bakamubwira bati umugabo wabaryamye hano urikumva naryamaye n'umukobwa mbuga ati itegure mu minsi mike ugiye kubona umugore uje uhetse umwana umugabo yabyaye urikumva navugaga ko ubwo buhanozi iyo bwinjiye mu ngo abakomereka cyane n'abadamu akenshi binabakomeretsa bazi kugira ngo nibasire abadamu hari ibintu bibiranga aho abadamu ikintu cya mbere turebye muri bibiri tukareba n'ubu abadamu ikintu cya mbere bagira imitima yoroshye ikindi cya kabiri abenshi baba indyarya niyo mpamvu akenshi iyo imana imubwiye agira ko umugabo wari ari indyarya agahita ashaka gukora iperereza ku kanya noneho iyo amata gukora iperereza ahita agwa mu mutego w’ubuhanuzi akavuga ati Imana imbwiye ntibeshya uba umutima uroroshye kabiri imana imubwiye ko ariyo ibivuze urubwo basigisho imana ntibeshya ikindi cya kabiri rimwe na rimwe uba usanga bafite ubucakura n'utundi tuntu agahita avuga ati umugabo yaba abaye inkange yakanjye guhita iperereza numve ko ari ukuri agahita agwa mu muteguro w'agasenge bijyana n'amarangamutima y'igitsina gore ariko umugabo ntabwo bikunde ko umugabo umubwiye ahita ahubuka iyo umubwiye ngo uramukunda amara amezi atatu agutekereza avuga ng uyu muntu arankunda koko agakurana mm. ceking akagerageza ariko umudamu kumubwira ngo w u mm. ahita kubwira oh, oh, wambaye nezanbagira mm. oh, umutima woroshye mm. naiyo mpamvu ymu bantu bakunda gukorera imana cyane uzabirebe igitsina mm. oryo mpamvu satani akenshi mm. akunda kubatega imitego mm. satani nabkabanyuramo cyane kugiran abantu bae burya nusanga uzasanga umuntu ugira impuhwe cyane uzasanga umuntu ugira impuhwe cyane arube iyo bamukomerekeje arangana nureba ntago nzi uko wari umeze n'umutima wari ufite uzamo ibintu bya yutiyubu ariko ushobora gusanga ari ibintu wahinduka afata icyemezo kubera ubugome wasanze muri iki kibuga ariko mbere atari uko wari umeze uko umuntu agira urukundo cyane agira n'ibihe byiza cyane n'imbaraga nta nikiyo akomeretse urukundo wagize rushobora kungana n'ubugome n'ubugome wagize indaya cyane iyo ikijijwe ikorera imana cyane umurozi cyane iyo akijijwe akorera imana cyane ariko umwana wavukiye kubona abana bacu bavukira mu gakiza baziye cyangwa se amateka bafitanye n'imana ni ayahe baravuga ati imana ya papa nasanzemo imodokari niyo bikomera ko gatendekanya imbere ya papa atambwirireho iya manayi ntayiwe warabona ariko umuntu ufitanye ibitendo n'imana aruba imana ikakurinda ikagukura kuri zeru ni urugero ukaba waravuye muri pirimeri imana ikakwigisha ukarangiza segonderi ukagira kaminuza imana ikaguha tuvuge nka baraka nyamara guha baraka cyangwa musaruzi imana ikayibureisinga ukaba wifitiye nk'inzu yawe n’urugero imana ikaguha inzu yawe ikakubakira urugo ukabyara umwana wawe akega uravuga ati godibureisinga ukavuga ati Imana ushimwe ntugombvuze ngo imana ngwigo w'umugisharagate nuko nabura icyo gusabira ariko nakakubwira ngo imana iguhe umugisha ukabwira umwate nuko mvuze icyo gusabira nakakubwira ati imana iguhe umugisha kandi ntabwo bikunda ubundi imana itanga umugisha icyo nshaka kukubwira uko umuntu atinda mu bikomere cyane ni nako aba umugome cyane nuko umuntu atinda abona ibihe byiza abona ibi aba mwiza abantu bose uzabona babe babagome babaye beza ni ukurikirana amateka umuntu akagera kuri sitandadi yo kwica undi samutayimu arabitozwa agatangira atozwa aga turendi bakabimutera akabyitoza yamara kubyitoza akaba umwicanye karabutaka kabuhariwe akaba umugome biterwa n'ikirere noneho n'umuntu ugira neza cyane ubu usanga akenshi barabibonye akavuga ati nakuzemama ntabugoma agira nanjye rero ndiga kugira ubugome mama ntarabimwonse we nabonye umuntu nk'ubu ngubu biragoye ko njye nagira nabi ndikubwire njye nabonye umuntu ame inkwano yikure inkwano arayiyimba mbona undi muntu ikintu ndashaka kuvuga amikirenze inkwano kure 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 kidafite n'icya kabiri ntaza kuvuga angirira neza mbona imana abantu bangurira kamera iyo ni imana nabonye mbona umugore wanjye anyemera nta kintu na kimwe mubeho ku isi abantu baheraho nta mashuri ya mirenge nta kazi ka mirenge nta nzu akazi ko ka mirenge ntarengwa reka akuntu nta kundi arimbiti akuni arimbiti imana nta nta ruguru rwiza mvuka mu ndeye imfubyi ntagangare yarushye itagira sitagira na nyine noneho ndaha n'ubutaka aranyemera mbona imana ingirira neza bavuye umuntu yarambwiye ati wowe uzabyara adiri yandi umugore wazabyara umbajije imana mbonera abikoze mazengeshe ntabwo nayo ntabwo nigeze mubaza nta imana ikora igitangaza iryo joro twakoze ubukwe madamu arasama ngizi n'abagome benshi nababonye ngize nyize kugira nabi natekereza kandi n'abangiriye neza ibyo si ibintu na si ibintu natojwe na mama kuko mama navuga ko ntago yandeze ngo ngira imyaka cumi n'itanu cumi mbana nawe si ibintu nabonye ku muryango wanjye ku muryango wacu buri wese amenya ibye ibyo ni ibintu nigishijwe n'isi kuko nasenze imana ingirira neza hari n'undi muntu udukurikiranye wakomeretsa urugo rukamubera rubi akavuga atiwe kuba imana we wivuga abagabo bakanyagwa abagabo n’imbwa niba na buryo umugabo avuze ngo umugabo n’imbwa akenshi mukunda guhitamo batuka ariko umwegereye yakubwira ibintu ugasanga ibikorwa afite byenda gusa n'ububwa kubera ko yarakomeretse iyo akurebye akenshi abana b'umuntu akenshi iyo baturebye warahuye n'intege nkeya nta kureba nk'aho akurebera mu ntege za wa muntu ngahumbaza muvandimwe ni uko numvaga nyine birirwa biterwa n'iki kuba abantu badagitinya izina ry'imana impamvu badagitinya yego umuntu agahanura yego akumva asambanya abahanurira umuntu agapapasiteri asambanya bayoboke be yego yaterwa n'iki ku buryo abantu batakiriye izina ry'imana bariciye amazi reka mvuge muri ubwo buryo mvuge mennyerewe biterwa n'ibintu bitatu ikintu cya mbere umuririmbyi yaravuze ngo kuko utazi yava ntamenye iyo ajya ikintu cya mbere kibitera ni umurengwe buriya mvuze nko mu rwanda uraba mvugana na message mpaye ariko mvuze nko mu rwanda abanyarwanda mvuze ngo nange ndiwe mvuze ngo turengwa vuba ntabwo naba mbeshye mbeye ntago naba mbeshye jenoside yakorewe abatutsi imaze imyaka mirongo itatu si byo sitore imirongo itatu urebye ahantu imana yakuye abantu ukagenda mu mujyi ukareba akavuga ati reka turebe ahantu imana yabakuye ukareba ubwambure bw'abagore bambaye ubusa n'abakecuru ushaka kureba abantu bambaye ubusa wajya mu mujyi kwa rubangura muri yarompuwe hariya kwa rubangura ukongera ukajya hariya kuri ke kebisi hano hafi za komvesheni aha hantu nibwo wavuga ati kigali irimo imana cyangwa ni mu kugenda none se imana twabwirijwe mu rwanda niyo twatojwe nibyo koko niyo tugasanga abantu barayibeshye tukagira ngo nta n’ubwo yigeze ihorana nabo rb ntakubeshya abanyarwanda twibagirwa vuba ntushaka kubireba ko abanyarwanda bibagirwa vuba ntago nzi ubu usanga abanyamahanga tugasanga ntibakeye abaduye mu gihe byenda uko byenda turi mu rwanda ariko n'uri muri amerika cyangwa muri canada cyangwa muri bihagike yakubwira ko abanyarwanda bari hanze bakubwira ko abanyarwanda ari abagome babajije uzi ko njya ntungurwa ngeze nk'ahantu hari agace kamwe nagezemo ahantu mu gihugu kitari cy’u rwanda baramwibatiye ahangaha iminsi yashize umunyarwanda wahagera agakoraro nka gpe twe kugira abanyarwanda benshi tuzi ko twivanayemo bakagira ni ishyari kugeza ubwo kano gace bakatwirukanyemo kubera ishyari tugakora tukasarura tukeza ibintu nk'ibyo rukumva tugakora tugatunganirwa abanyarwanda batangira kugirana amashyari papa wabajije i kigali mbarize i kigali ukuntu uyu mujyi bakiwufonda urukundo rwari rurimo ubihuze n'ubu rero ikintu cya mbere ubona Imana ubona twayigeza gatobero tuyikinisha mbaribagewe abantu rube bibagiwe imana bibagirwa ibyo yabakoreye bibagirwaho imana ibakuye barangije bakura ibyaha ubu ntureba nshobora kubwira ibyaha bigera muri bitanu by'umurengwa abanyarwanda bakora ubwibone kwishyira hejuru kunegurana guca imanza ubusambanyi ubusinzi n'ubutinganya ibyo byose ni ibyaha bitaba mu bihugu birimo intambara ntago isaso ryaba rikuriho ujye no gusambana ngo umubiri wawe udemare ntago waba waburaye ngo ujye gusinda mu kabari ntago bikunda ntago waba wabuze akazi wabuze n'icyo urya nurangiza ngo ujye kugambara byose ibyo byaha biterwa n'iki ni umurengwa umurengwa wishabana ikindi cya kabiri gishobora gutuma abantu ubona bamenyera imana abanyarwanda twabigishije amahame n'imyumbire y'idini ntitwabigishe imana twabigishije naniyo mpamvu ubona twigisha abantu imbere y'abantu tubereka ko turi ibitangaza ntitubereke imana data tukabwira abantu tumwumbure urapfa n'umbura ninde muntu wagutabara uramutse umbuze urapfa ni ingemwe umukozi w'imana n'ingemwe waba gusengera noneho twakoze ikintu kimwe twubatse igitinyiro mu bantu ntitwubake icyubahiro mu bantu n'imana nko kugira ngo abantu baze bubahe imana iba muri twebwe ahubwo baza batinya imana iri muri twebwe numuvuga numuvugana barakuvuma abapasiteri benshi mu bintu bigisha bakubwira ko ni umuvuga nabi ugirwa umuvuma uzabyumve hano kuri yutube ntabwo babivuga mu makanisa yabo bakubwira ko n'umuvuga nabi uri buze guhura n’umuvumo cyane wigeze wumva umupasitori ntago oledi bibiriya na teoreje tubwira ko tutabwiye kugisha dutanga ingero ku bantu ariko ariko bibiriya ukuri nemera paul yaravuze ngo Dema ayaransigiriye amutangeho urugero nk'umuhemu utarabanye nawe hari umugabo umwe ndabizi neza ushobora kumuvuga bigakomera hari abavuze ati mbere yo gusoma bibiriya yisoma ariko ntakindi gitabo ukwiriye gusoma utabanje gusoma igitabo cyanditswe n'umushumba wawe twubw'umushumba wawe niwe we malaika w'itorero ni we uguzi icyo bishatse kuvuga ni ukwisumbukuruza kurenza imana undi aravuga ati nenge muhanuze ukama ukomeye mu gihugu cy'u rwanda hatuwe uhanoze mujye gushakira mu bandi bantu zino mu bindi byumba ntabwo bikunda n'abantu benshi bafite insengero bajya babyigisha ngo bariya bahanoze ngo mwirirwe mujye mo mu gatoragura nange nyabyigishe mu cyumba nyabongere gahunda hari igihe ndeba umuntu ukuntu yapfunyikiwe bakamwesikoroka ntabwo yandi mwagiye mubanza mugashishoza none icyo ushaka kubabwira abenshi usanga babivuga atari ishyaka ry'imana ahubwo kugira ngo bagire abantu ingwate zabo naniyo mpamvu akenshi agutera ubwoba yakubwiriza ari nukubwira ati bakakureberamo bakavuga atarubere we nzajya mu muvana mukaribira gusa esanse akakubwiriza nk'umuntu avomamo esanse ntakubwiriza nk'umuntu ushaka yesu naniyo mpamvu mu gihe cyo kwihana ibyaha ntakubwira ati mandira babarira niyo mpamvu dufite abarokore benshi basambana ariko ntibabatenge noneho nako ntibabacyaye gutenga byenda byose uyimbyemera ntibanababwira ati ubwo busambanyi bwawe bwihane ahubwo agashyigikira intege nkeya zawe iyo haje umuvuga ubutumwa bwiza akabikoraho uzikunda kubwira njyewe arakubwira ati ngende umushumba nta mushumba ukwiriye guhura intama ibyaha byinyoroshye njyewe twari tugiye kujya ku butumwa korohereza abantu twari tugiye kujya ku butumwa ubutumwa imana yamayeho ubutumwa mfite njyewe ni ubureba abanyarwanda ariko bukareba n'abarundi cyane abarundi ndabasaba gusenga umurundi ahari aririra igihugu cy’u cy'uburundi igihugu cy’u cy'uburundi kiri mu mpande ku buryo nibadasenga neza kabiri bihani bya gatatu bagira ishyaka ryo gukunda igihugu cyabo u uburundi buraza kugwa mu mutego wo kuba inyuma yaho bwavuye naho imana yari ibugejeje reka mvuge ngo bushobora kujya mu ntambara irutiyo bwabanje gucamo si ndajya mu burundi si ndarenga igihugu cy'u rwanda pe nta n'uwambwiye amateka y’u Burundi, ariko bagiye bahura n'ibizazane twebwe mu rwanda twahuye na jenoside iradukomeretsa bubahura mu ntambara kandi intambara bahoramo ntizigaragara bahora mu ntambara za politiki iyo hagize akabaka kazamuka imyaka itanu igashira aya mahoro mu nyuma y'imyaka itanu haba mwigaragambye ingorane zihari ntabwo bari kwemerana ubwo gahamata ubu ngubu ntabwo tugushaka ni ukuri kwimana rubena n'indi bimvuga mbeshyi iri mu ijoro izabimbaza kabiri nta muntu n'umwe navuga wanganirije ku mateka Burundi ariko nibadasenga barajya Imana yambwiye ko ashobora kujya mu mage arenze ayo bari gucamo iterambere bafite ntago riri kujya imbere riri gusubira inyuma nk'umunyu kandi turebye mu isi muri rusange apana mu burundi dusanga ibihugu by'isi bigize isi biyoboye isi biri kugenda bitera imbere bitera imbere bitera imbere bizamuka bizamuka hari ijambo riro muri iyo ibice mirongo ine n'icyenda haravuga ngo ingamiya imenya urugo rwashirikuje aho ni muri iyo saha igice cya mbere mirongo ine n'icyenda haravuga ngo nta mubyeyi ushobora guha guha umwana w'ibuye nta mwana nta mubyeyi ushobora gusaba umwana avuga ati nta mubyeyi ushobora guha umwana w'ibuye noneho ikavuga ngo umubyeyi yabasha kutagirira iri uwo yibyariye ibiriya iravuga ngo ibyo birashoboka ngo na mubabarire ariko se birabangunge ntabwo nzaba nsiga alelouye nta nubwo nzabahana hano umubyeyi birashoboka ko yakwanga bibiriye irabyemera n'umugabo uretse n'umubyeyi yakwanga guhita shusheri bizu hani mami mayidaringi mayiswiti ati mayumutima bya bindi byose tujye tuvuga tukabwira abagore bacu n'abana bacu ibyo tuzi mu byongereza ibyo tuzi mu by'umuyoboro muri faransa ukumva ko ari keza mayidarubindi ukumva ko birinze izina ari akantu kahatari noneho biba rirabyemera ngo ariko witeka ntabwo azadusiga ntanubwo azaduhana imana izabana natwe ndivugiye iki aruberi abantu bo mu burundi ndabwira abari mu nteko ijejeje amategeko abarongoye igihugu cy’u Burundi ni basenge ndi kuri parte y’u y'uburundi cyangwa mu cyiciro cy'uburundi ntibadasenge ngo biyunge basabane imbabazi akavuyo kari mu burundi n'akari muri y’u Burundi umuriro uraza kwaka kurenza ibyo mwumvise mu bindi bihugu ibyo mwumvise biri i burundi birenze ibi nkubwira si amarangamutima maze igihe kirenze ukwezi mbitsiye iyi mesaje ntabwo ukorera imana atari ikivumbure mbanza kwitonda ngerageza kuvuga ibyo imana imbwiye kurenza ibyo abantu bashaka rero ntago mbizi neza nimba babyumva ariko ntibabyumve cyane basenge cyane begera imana cyane kugira ngo imana ibarengere ngane ku banyarwanda abanyarwanda umurenga uri mu rwanda uri mu kwimura imana baraza gukora ibyaha bitatu biba gukururira umujinya imana bituma imana imanuka kandi ni imanuka irakora umukwabu mu banyarwanda kandi tuzasenga imana ndabizi ko ngiye kuvuga ibintu abantu kubera ko twaciye mu bihe bibi dufite n'abantu basigaye basesengura ubuhanuzi bari buze kuvuga ngo adire agiye guhanura imyambaro rimuze kubushyira bumbaye n'idekaraye ntitudasenga imana ngo dukizwe arubere turaza gusenya ibyo twubatse kubera ibintu bitatu kubera umurengwe kabiri kwikora umuntu akarya ibiryo by'imfubyi n'abapfakazi akaba ariganya akaguma akabyibuha umubiri we ukabyibuha ubuzima bwe bugashisha imfubyi abapfakazi abakene bari kurushaho kuri mitwa ibyo bintu biraza gukururira umujinya abanyarwanda patisire ni icya gatatu nitutagira umwete wo kugira urukundo tukaguma n’uburyarya dufite n'ubugombe dufite buri imbere ikikwereka ahantu ibintu bibera danje imana yambwiye umunyarwanda afite impano yo kubika umuntu inziga imyaka itanu n'inzigo imyaka icu umucaho akagusekera umuca bakakubwira ngo yesi ashimye atarashobora kwihana kandi rimwe na rimwe ugasanga yuzura umwuka wera ugasanga avuga ko yahamagawe n'imana ariko twareba batugasanga tuye mu matongo yo mu buryo bw'umwuka rero ibyo bintu biri buze gukururira imana umujinya dore ingorane rero hari abantu batatu bafite akaga mu gihugu cy'u rwanda nta ingorane ya mbere ku munyarwanda wari we wese ni dukurikiranye nta kintu azireguza wabwirijwe imana mu buryo bw'inyuguti n'uyizi imana abantu benshi barayumvise uretse ikintu basigaje ni kimwe ni ukuyibonera ije gukora umusiri kuko abantu benshi mu rwanda unyemere ibi bintu mbivuge mu rwanda tugaragaza ko dukunda imana ko dusenga imana ariko ntayo dufite ibimenyetso bigaragaza ko tudafite imana ni uku rwangana ishari kugambanirana ubugome bibaye byinshi kurenza urukundo ikindi amagambo abantu tuvugana nayo tuvuga agaragaza ko imana yimutse mu rwanda ikindi guhora umuntu iteka avuga imana ku rurimi itari muri we mu mutima bigiye kuzamanura imana noneho ikindi gira muri cya gatanu kurenganya dufite abantu barenganye pasiteri akarenganya umukristo umukristo akarenganya pasitoro umuyobozi akarenganya umuturage umuyobozi akarenganya umuturage abanyarwanda baravuze ngo umwami ntiyica rubanda igitangaje nuko imana ntaho itadukuye ariko ingorane ni uko ntaho twikuye nuko ntaho imana itadukuye ariko ingorane ni uko ntaho twikuye wo kugira ngo dushyire imana hejuru ikomeze dushyire hejuru mu rwanda twimuye imana akaga rero kubika inziga umuntu akakurwara inziga imyaka icumi itanu itandatu tugendana dusengana dukorana akazi dukorana ubuzima ariko umbitse ako kandi imana yagasoreyeho icyo navuze rero ni tudasenga mbivuze neruye turaza gusenga ibintu byose twubatse amajyambere yo mu mubiri arushijeho gukura ariko ayo mu mwuka arushijeho kugira gute kuba ibipfinyigire gusubira inyuma no kujya dawuni kujya hasi rero imana yarambwiye ngo mbwire umuntu wese ngo niyige kwirwana kuko abantu bagerageje kurwana ku bandi abandi bagerageza kurwana ku mashuri abandi bagerageza kurwana ku kazi kabo bakora ariko igihe kirageze umuntu wese imana igiye kugaragaza icyo akora n'umwana akorera imana rero yarambwiye ngo umuntu wese nabi maso kandi ntabwo ndibuze kubwira ibintu ngo ngo umuntu asenge mbere yo gusenga ntibabanze bamenye ko amasengesha abantu benshi bari gusenga mu rwanda imana itari kuyabona uzi impamvu bayasenganya umurengwe n'ubwibone n'amashyari n’ubwicanyi bwo mu mutima bakakubwira urwangano ruri mu bantu urukundo ruri mu bigaragarira abantu rero umuntu wese ntiyige kwirwanaho atunganye umwambaro kubera iki reka mbikubwire ibintu bigiye kuzacyura abantu birangira ari byinshi ibintu bigiye kuzacyura amagare agiye kuzaba benye meshi meshi si intambara abantu babyumva imana ifite buto yakanderega ibintu imana ivuga ikabikora idakoresheje amasasu dore ko abantu aribyo abantu bavuga ntoya nge si yo yanyeretse amasasu nteko ako burya yanakoresha icyorezo buriya korona virusi ikaje ari agashirira n'ubwo umurengwe ibyaha byiyongereye kurenza ibyakorwaga mbere ya korona virusi amajyambere muri kuyakuza mu mubiri ariko ku mpana ntibona umusaruro kuki navuze ngo insengero nyinshi amasengesho menshi imana ntiyabona ni uko abanyarwanda benshi ubwo ndi kuvuga abanyarwanda ko imana aribo yambweye abarundi ntabahaye ubwabo ni uko abanyarwanda benshi basengana urwangano n'ishyari ibyaha bagira biruta ubwinshi bw'amasengesho basenga ibyaha bakurwa

umurengwe abantu bafite bagiye kuzaririmba ya yanduririmba ngo iyo mbimenya iyo mbimenya cyagihe nataye nari kukireka nkifatira yesu n'icyo kintu nabwira abantu n'iryo jambo nabwira abantu naho ubundi burundi bwo mu gihe badafite gushyira hamwe bakunda igihugu cyabo mu gihe badafite gukunda abategetsi imana ibaho bakarwanira n’amashyaka yo hirya ho ntababwira ngo nta kipazi ibyo bazabona bizaba bibi kurenza ibyo imana ibagambiriyeho kandi imana ifite umugambi mwiza wo kuzabazamura ikabahuza amarira hari abantu benshi abarundi benshi nabonye batakaje amashuri yego imana ifite umugambi wo kubazamura ikongera ikabagirira neza yego ikabaha umweru bakeza yego ubu bukongera bukaba igihugu cyiza nge nsi ndahagera yego hano rero ibintu utanafitiye igihumbi na muganga utageze ahantu biravuna imana ikongera ikabubaka ibyiza babonye bikikuba hamwe bagakundana bakihana nta bwicanyi bwinshi navuga ngo ngo buriyo ntabwo nabonye ahubwo ubugome buri mu mitima no kuba buri wese ari kwirwanaho nibyo byimuye imana mu burundu bafite imana ku rurimi mu mutima ntihari nubwo mu rwanda aho bikabije ubuyewe buri mu rwanda burutu bujijuke buri mu rwanda mu gasata amana bo nta buyobe bwinshi bafite ahubwo barataniye abandi baryamye ku bigirwa amana byabase kuruza baracyasenga imana se za zindi mbi rero nibareke basange basenga imana ku mutima kurenza uko babagira urukundo bitari ibyo amasengesho bari gusenga nibyo bavuga imana ntibibona umurundi aho akagera mu isi ntiyibuke ko ari umurundi asengeri igihugu cye agikunde akifuriza ibyiza akifuriza amahoro niryo tegeko imana ibahaye nicyo cyiza niho imana iri bugarukya ku naho nako nibagumana turiya tuntu twabo ntacyo biri buze kumara nicyo rero imana yambwiye rero abantu biravangwa ngo ntituzongere cyangwa ngo tugabanye ntibareke kwihimbaza abanyarwanda mureke twibukeho imana idukuye kuko ibyaha by'umurengwa nibyo bizatuma imana idusura tugiye kuzasurwa n'umushyitsi buri wese azitegura uwo mushyitsi kandi imana azasurwa ku giti cye uko nzasurwa iwanjye ntabwo ari uzasurwa buri wese azaba ari kuri dodani yitakira nta ari bya bindi ngo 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 nange ngo nanjye nange ngo ya nicyo nakubwira n'ikimana yabwiye ntihaza kuvuga ngo yambwiye ngo mbere n'abakongomani n'abagande abo ni abambabeshye ntacyo kakandi amfite nawo yego nawo pe turi mu mukintu kivanga iterambere iterambere amajyambere imana ikayareba ikavuga ati yaba munsi biriya yarambwiye muri za buri mu gutegeka kwa kabiri ibice mirongo itatu makumyabiri n'icyenda mirongo itatu na bibiri umurongo wa makumyabiri n'icyenda nk'iyo baba abanyabwenge baba bamenye ibingibi baba bitaye ku iherezo ryabo n'ikimana yabwiye cyereka nimba ari ibintu ushaka kumbaza turacyaganira turacyaganira yego ngahunganiriza kuko message nayibuze nanjye ntabwo ntabwo ndi buguhe indi message kuko se ndebana nkaho ugombaza ntabwo batatuganira abadukurikiye tunareba tunarebera hamwe n'ukungurana n'ukungurana cyangwa se guhugurana yego nabyo biba ari ngombwa kandi bikenewe Ni iki cyabaye rero kugira ngo utinyuka imana byiyongere cyane mu bantu Ni iki cyabaye kidasanzwe ubundi ikintu cyabaye imana yica ari mbwira buri munsi ni umurengwe nicyo cyatumye byabyiyongera ibyabyisha abantu bafite n'ibya by'agasusurukuro by'umurengwe na nta kindi cyabaye kidasanzwe nta kindi kubona umuntu aryama agasinzira nta saso ivuze nta muntu bibibye umubiri uragenda ugakora akinanura agasambana akagirika akaguru ku kandi umugore akabwira umugabo atari ku buriya uzi icyo ndi cyo buriya ntutige burya nakwereka nicyo rero cyabaye kuba abantu twaribagiwe aho imana idukuye tukibagirwa imirimo imana iri kudukorera nibyo byabiteye nicyo nakubwira nicyo ngicyo cyabiteye nicyo ibindi byo nabyo ntuneze ko tudafite gutera imbere cyane ni n'amafaranga cyane kurenza amerika nuko tudafite ese no gukora cyane ngo tugire ngo ngongo ubutunzi bwinshi ngo kurenza ngo ngo ngongo ngombwongereza gato gusa imana yadukoreye ikaba iduhaye amahoro y'imyaka mirongo itatu nta saa sura ivuga imana izana riturinde ko ntaniri navuga imana izakoresha ibindi bintu akahondesho kawe akandi buri wese aguguna umwumbati akaguguna ikigori kiwe akakiguguna n'icyangere ni uko bimeze nicyo nicyo kigiye kuzaba nokuvuga ngo isasu bityo imana yambwe gusa imana ifite utuntu twinshi izakoresha agashinga imana izajya itera umuntu ikagenda ikora ku maso bahumura amaso agashinge izajya itera umuntu kamubabaze kandi buri igisebe iyo kidakanzwe nyirambwivemo kirushaho kujenga kawunganiriza niko gahunda ziba zimeze kandi kuganira n'umubyeyi nabwo wamubonye ntabwo atari ngange nganira n'abamama bagenzi banjye n'ibindi nkabireba ntibaze ubusambanyi bwateye mu bantu ntibaze inkomoko yabwo bukanyobera ubusambanyi buriho bibiriya bivuga ubwa kabiri wari ni umurengo ariko bibiriya n'ubwo ibivuga ubusambanyi bugira ikintu kibuhagurutse ubuririya ni ubwo buterwa n’umurengo ntabwo ari inzara ntago ari inzara reka da burya umuntu washonje ntago asambana reka da umuntu washonje gusambana bikora abantu bahazi n'indaya zijya gusambana zicuruza ariko uzayakira imwibaze ubuhamya bwayo ibyo bwate mu biterwa n'icyo mu bikora gute biterwa zirabikora ariko zirabanza zigasinda zigahimba iyo umubiri umaze kugubwa neza nababikora kubera inzara nda nababikora kubera igihe wabashije ubuhamya neza ahubwo biterwa ahubwo n'inzara ni cyo bimwira naho kubikora bye ntawe ubikora ashonje uzamunyakirire wabikoze ashonje agasambana umugabo bagasambana cyangwa umugore ari inzara abasubumuna amara ari kudigibana mu nda izo mbaraga arazikura kuko ese navuze ko igikorwa cy'amabanga baba bashakanye giterwa n'ikintu cyitwa guhimbaza imana guhimbaza imana ni igikorwa gikorwa kuko amashimwe yaremetse ubundi guhimbaza imana mu magambo make ni ukuvuga imana mu byo ni ukurebera imana mu byikora bitandukanye no kuramya imana kuramya imana ni mutima z'umuntu ni igikorwa gikorerwa mu mutima kikapurikwa pulatike mu mubiri ariko guhimbaza nuko imana yahaye arubera inzu ubundi ngatera hareruye uravuga nubwo imuhaye inzu nanjye aderiyane hareruye imana ishimwe izayima nahimbajwe uko guhimbazwa bituruka ku ijambo bita guhimbarwa nahimbawe oledi nariye ibiryo biryoshye reka none nshima imana imana ishimwe nicyo kibitera aderiyane karama reka dusohoreza ahangaha wenda tuzagirana n'ibindi biganiro ni ukuri kugira ngo abantu mana wongere bakore ku maso ibibutsa aho bavuye bongere bayigarukire buriya nubaza abantu benshi bagiye basambana bazakubwira ko basambanye bamaze kubona amafaranga umugore amaze kwisiga amavuta akabona kabiri karangire nibwo amubwira ati umushere umugabo atari kuri mwiza mama none se aturi mwiza nawo nawe si umuntu yaba yisize amamesa mwakagira imana mwisize imana yisize isabune ya gifura ninde kare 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 n'umubiri ibajya ngo umubiri ngo umubiri washukane nicyo kikubwira ko ushukana ugira ibintu ushingiraho ushuka umuntu nicyo navuga yego urakoze cyane imana iguhumugisha umugisha ndawakiriye kandi Rube nawe imana umugisha ndagukunda kandi si uburyo arya ni ukuri pe kandi singukundira ibiganiro dukora oya” kuko urabizi ko tutanabikoze twakundana tujye tuvugana iyo kikwereka ko ngo ukunda rero yego genda Rukundo sa amagambo n’ibikorwa ibi nimba utarabibona nzabikwereka ko ntirwihimbaza aho urakoze cyane imana umugisha nawe rero dukurikira imana umugisha uraza kuba yumva arebwa n'iyi mesaje rwose asenga cyane iyi mesaje ubuze we ntigureba ntangirande bashinzwe gusengera igihugu cyane wari urabona ubusambanyi buhari uri kububona mbureba si nk'ubwe ko ari umurengwe bibiri na makumyabiri na gatanu buzikuba byibura nka gatatu nta kintu turakira mu rwanda tutarafata umupasitori bari gusambana hano ku nzira utambuke apande bituvuga tuvuga ngo nkoyewe ngo yarasambanye reka da umufata asambana mu nzira abirangiza ibintu bisanzwe ubundi muzima impamvu turi kuvuga nuko ntacyo turabona ubundi amagambo azashira y’ubusambanyi dufatire ku munwa nk'ubwangati do arube reka nkubwire ibi tuvuga ngo pasiteri runaka hari akantu kazaza kagiye kuzagerwaho byibura nk'umupasitiri tumwe nk'abagore nk'ababiri cyangwa nk'abatatu kandi nta nibyo kubihisha hoseho abishyire ku mugaragaro izi nyigisho mubona zigiye kwicurika umuhanga niyo kuvoma kuko izi nyigisho dufite izi turi kubwiriza zigiye kwicurika kuko hari n'amabwiriza agiye kuzasohoka arenze ayo dufite ati uvuga akantu kameze ukuntu pa urukuru gufata pa nicyo navuga naho ubundi ngo ngo runaka ngo yasambanye yayaya iki ni igishiriranyi nawo umwana ari nyuma i kuzimu inama satani mu makuru mfite y'imana yame igihe kiri kwegereza cye uko ubona byenda mbaho amakuru yandi ya mesaje uko ubona iterambere riri kwiyongera mu bihugu ni nako satana ari kumenamo umuceri muganiwe aba abandi ari kugenda amenamo amakuru amenamo amakuru kandi uko ayamenamo impamvu ari kubikora ni kimwe ari gushora imishinga mu madini no mu bakozi b'imana kubera ko igihe cye cyamurangiranye n'ikimurangirana rero ari gushaka yice abantu benshi cyane arivuga ati koko isi irashize ndabona iyo isi aje kuzatwara itorero igihe kiregereje umukwaje gutwara umugeni nta kintu unoze ari kugerageza rero igihe kiwe kibyaza umusaruro ikibabaje abanyamasengesho turahumye baba mu rwanda baba mu rundi turahumye y'uki buyakamuye abantu uko mu amavuta insengero zakamuye abantu kugira ngo twuzure umwuka wera usanga abatajya mu masengesho no mu nsengero bakubwira ati njye mfite amahoro unanoza uyu mwuka wera hari abantu bafashe icyemezo cyo kutajya mu nsengero kuko mu nsengero barakomereka kurenza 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 uko yakumvira ijambo ry'imana ahandi hantu rero icyo nshaka kubabwira aka ni gatoya iyi ni imwitangirizwa ibikomeye byo bizaza nubwo mwadufunga umunwa ngo nitubibabwire umva nk'ubwire byende turabiride ntitubivuge byende igihe kizagira tunacecetse tuvuge ibindi yego ariko igihe cyo kizabisobanura ko umuhanuzi yari ari muri twebwe ko imana yavuze kandi isohoze nicyo nakubwira Murakoze cyane imana igumugisha reka dusenge yego si cyo gikurikira se cyerekana ko ari ikindi warize abantu nta kindi urakoze mwamiyesu ko uduhare umwanya mwiza tuvuze mesaje cyambere tuvuze ubutumwa tubwiye abarundi ngo ntibasenge tubwiye abanyarwanda ngo umurengwe kurya ibiryo by'imfubyi ukambura abapfakazi ukabariganye ukamenya amaraso atariho urubanza ukambura ukica umuntu mu mutima ukamenya amaraso yo mu mutima ukamena isahani bigiye kuzagurutsa imana abarundi tuvuga ko niko wavuze uvuga ko ibintu bizatuma ugiye kuza nibadasenga ngo babe maso bagiye kubona ibibi birenze ibyo babonye n'ibyo bari kubona ikibitera ni kimwe ntibige gukunda igihugu bige gukundana bareka amatiku n'uburyarya kugira ngo imana ikorere muri bo mu rwanda ntitutihana turabona ishyano rirenze irya mbere utubwira ko niko wambwiye ntitutezwaho ngo dukundane tureke ibingibi tubamo ibyaha by'umurengwe bizasenya kurenzaho twavuye mu kindi kinyarwanda ntakizu uri kutubwira uri kutubwira ngo nitwike kubi inshuti nawe ntitube inshuti nawe uratuzamura uratugirira neza urakoze mu ngero utaragirira ibihembo uzikira umuntu wese wadukurikiranye wakurikiranye barokativi agakurikirana umusaruzitivi agakurikirana rizima aba bose ni abantu badukurikiranye n'ubwo njye ntabareba ariko ubu uraturuze sinzi abantu bazareba iki kiganiro gusa ngende akarabye ndejejwe mvuze icyo wandumye intumwa ntirabirwa intumwa ntiyicirana birwa nanze rero umuraba bivuze nk'umburiye abantu nyir'umuraba uwutegeka umuraba ari inyuma urakoze mu izina rya yesu amenu uraduha nimero yawe dusoza ikiganiro nimero yanjye ni zeru karindwi umunani cumi na karindwi magana abiri mirongo irindwi mirongo ine na kane zeru karindwi umunani cumi na karindwi magana abiri mirongo irindwi mirongo ine na kane cyane murakoze